tuzarurwanirira tuzarurwanirira haba ku mugoroba cyangwa si joro ryose amavubi na yacu tuzarurwa siroga y'urwandira vuga ngo turatera ntiduterwa nitwa Ferdinand Umureyo guturuka imuhanga nyirisambo sarigaho go kuri plateau nitwa Ferdinand Umureyo guturuka imuhanga nyirisambo sarigaho go kuri plateau nabwo bipfa gukunda buriya kenshi igihugu ntabwo kijya cyakira gutsindwa cyakira gutsinda n'umufana nkaba n'umukunzi nkanasesengura byatewe n'intege nke z'umutoza kuko abeza bakabaye babanza mu kibuga sibo babanjemo sibyo iyo tubura insinzi ariko tukavuga ngo abeza bakinnye ibyo bagombaga gutanga babitanze ntabwo tuba ducyingingimira reka mbere yuko tubanza kubaheramo kubabanzamo tubanza bari hanze batahamagawe kandi ari bazima icyambere buriya sefu nta musada yagatanze hariya bugingo akimu kuruwareye nta musada byagatanze mugisha Didier Taichi wa polisi nta musada yagatanze mu kipe cy'igihugu y'u Rwanda bitari international hano mu Rwanda muhajiri Hakizimana ntabyo yagatanze ariko se harya ruboneka we yabanjemo cyangwa yaje asimbuye yabanjemo okay reka ibyo tubyihorera ese koko tubwizanye ukuri uyu mutoza w'ikipe nkuru yakikoreye ikipe ya cyane cyangwa nk'u Rwanda Ferwafa na Ministeri ya Siporo mwaretse kuvunisha umutoza n'ubundi ko yaje ari umustajeri hari ibigo by'umutoza Frank Spitrus hari ikindi gihugu yaba yaratojemo kiremereye wabuze ndakubaza we nk'umunyamakuru icyo tubasaba ni kimwe nibaza n'umutoza wa Mavubi ya cyane sibyo u Rwanda rufite amafaranga twiteje imbere twavuye kure tugeze kure dutera imbere niba ureba iki gikorwa remezo muri Afrika bavuze ngo amastade meza iyi stade yabura mu myanya itanu ya mbere twakabaye tugaragurwa n'ikipe ya Djibouti yizihe bakoze cyane nkanjye kaburimbo canga irangiye guturuka igikondo Djibouti iradutsinze igitego kimwe ku makosa y'abadefaseri kuko nitwe twatanze assist kandi turatsindwa gusa icyo nizera twari turi muri Djibouti ubu ngubu berega Djibouti yari yatwakiriye nubwo twakiniye ku mahoro icyo nizera cyo nuko ku wa kane hari ibyo umutoza azakosora ntabwo u Rwanda rurutsindwa u Rwanda ruratsinda kwa kane tuzatsinda kandi tuzasezerera Djibouti sinyavuga menshi murakoze ikindi cya kabiri dusoza mumaze kubona ko abanyarwanda bacitse intege kubera ko nta musaruro ikipe y'igihugu kigira uhereye kuri match ya Benin stade yari vide urabyibuka neza uyu munsi byo byagiye hasi kurusha match ya Benin Ferwafa Ministeri ya Siporo mutanje bwa sisi match y'igihugu bayigira ubuntu si kwa kane gusa na match z'ibihugu biba bitazwe bajye bareba ibihugu bizwi Nigeria Maroko mu gihe byabaye ngombwa kizano mu Rwanda Afrika y'epfo bishyuze ariko ibihugu mani bitazwi bitari ku ikarita babigira ubuntu wabonye stade ukuntu yari imeze yari vide Ferwafa mumbabarira ibintu mu bigira ubuntu Ferdinand Umureyo ndatashye kuwa kane nzagaruka ariko mukosora iki kintu abafana umufundi umuyede umutetsi wo mu gikoni ukora muri restaurant umumotari umunyonzi kuwa kane tuzamubone hano kandi iryo jambo igere kuba bishinzwe nyakuba president wa Republika nawe bikugereho turakwinginze ni wowe nshuti yacu tugira uru mubyeyi w'abanyarwanda watwubakiye iki gikorwa remezo ariko tubabazwa no kuba kijya gukubera bimirori kikaba ari vide nta muntu kirimo turarakaye mbo biragoye kubivuga urumva babara numva warira numva wasekanye nababara ngiye sibyo icyatume dutsindwa nuko umupira ntabwo ari ntambara habamo gutsindwa kunganya no gutsinda kwatsindwe bibaho mu buzima bibaho sibyo se ariko icyambere ndashyira ikibazo ku mutoza yasimbuje nabi niba bayi nk'umunyamukuru yasimbuje nabi hari abakinyi arafite bamenyeranye buri munsi akenana nabahorana nabo muri kampu yakoze ibyo nyine ariko yari mbo imitegeko y'umutoza ni ibintu byiza ariko ntacyo bitwaye bibaho mu buzima gutsina no gutsindwa birangana ntacyo bitwaye nagane n'abanyajuti nabo baravuga ngo u Rwanda rufata nk'aho gatoya mu mupira w'amaguru ngo biteze no kuzatsinda ibitego birenze bara mu mukino ukurikira ntabwo bafite mu mukino ukurikira cyane nuko byaba bikurusha kuriya urakoze cyane iyo babanga ngo gatoya kuki baje kwakirirwa inaha ngaha arena retour ndakubajije uransubiza no kwisubiza nawe ubwawe twe ntabwo turi bato mu myumvire no mu mitekereze no mu myumvire ariko twe turagutse turi bagari sibyo se ndacya igikoba remezo fitanga muri stade dufitanga stade amahoro muri Afrika ndacya ko zaza mu 10 zirazamo batwita gute ko turi batoya muri football ibyo nubuswa barimo byabo kuwa kane tuzahuri hari ibyo barimo ntago babizi kuko twebwe imana yacu dusenga ni imana ikomeye cyane nkanje bijeje nge uyu munsi sinayihamagaye ko sinayihamagara nge nzayihamaganye baze ngo mana
Fata telefone ntago ari bipe naguze pake naguze pake kandi yirirwa handi gatahi Rwanda kuwa kane munyamakuru sinzi igitangaza makuru ko cyari cyo BNB sibyo na TV10 burango izi kuri rero uzabwire antara bitangazeje mu gitondo cyangwa se jo bundi cyangwa Cedric kwegwe kuwa kane ninda tsinda iyi kipe nzahinduka umukobwa ariko ndabiza abanyarwanda benshi cyane cyane abafana ukurikije ibyo bavugaga mbere y'umukino bari biteze gusinda ibitego byinshi ubonaye impamvu yatumye amavubi aratabura buryo bwose ntabasha no gusinda igitego muri uyu mukino. Okay, urakoze. Icya mbere hariho amahirwe nuwo amwe batemera amahirwe n'ibindi byose ariko wibuke ko habiye kwarasa ntabibonyese nawe bwawe nk'umunyamakuru ariko icya mbere dufite confidence cyangwa se dufite imyumvire cyangwa imitekerereze yo kujya kwe kwa kane reka tuzabivuge kwa kane ibyo byaba byiza kurusha ibindi byose kwe kwa kane tuzatsina tuzabatwika urabyibuka amakuru ubyo batsindiwe hanze muri Libya ibintu kwakora hanga ntubyibuka nawe se kwe bwe umwana akore ubu turiteguye ikimenyimenyi ni Benin Côte d'Ivoire kwebwe rero ntago turi gato kagutse mu myumvire yawe ariko mu myumvire yacu nk'abanyarwanda turagutse cyane kwewe kuwa kane tuzatsina yankwibiri jambo rimwe rivuga gutya siroga y'Rwanda tuzarurwanirira haba ku mugoroba cyangwa si joro ryose amavuna na yacu tuzarurwanirira siroga y'Rwanda iravuga ngo byanjye mu byemere tuzayirwanirira baravuga ngo turatera ntiduterwa yego kandi nta gasuzuguro kabiri mu rugo rw'umugabo barafinda none uyu munsi wabuze ko karatuzanza mu barafinda kuburyo ibintu bifinda mu gice cy'akabiri agerageje gukora.